Nibiri kubera muri teritwari ya Ruturu kuri uyu wa kabiri ku itariki ya 17 Mutarama 2023 nyuma y'uko umutwe w'umufentura kuva ku munsi wo ku cyumweru ku itariki ya 15 Mutarama 2023 uyu mutwe watangiye kuva mu bice bitandukanye wari warigaruriye aho bahereye mu mujyi wa Kiwanja bava no mu bindi bice bitandukanye ibi rero bikaba byarabaye ikimenyetso gikomeye ku ruhande rwa leta ndetse no ku baturage aho babonye ko umufentura icyo yifuza ari amahoro ndetse kwishaka ko ibyo isabwa byose byagenda bishyirwa mu bikorwa akaba rero ari ibidasanzwe bikomeje kugenda bitangazwa n'abaturage bo mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru muri teritwari ya Rucuru ahari hamaze iminsi hagenzurwa n'umutwe w'umuventura akaba ari byo tugiye kugaruka mu buryo burambo itubwire mu ncamake akari ku mutima w'abaturage nyuma y'uko umuventura itangaje ko yemeye kuba yakubaha ibyo yasabwe ibikaba bizashyirwa mu bikorwa nkaba ngo hayikaze kuri urupapuro rw'amakuru agezweho kuri uyu wa kabiri ku itariki ya 17 Mutarama 2023 ngo gusaba kubana natwe kandi niba ari ubwa mbere dukurikiriye muri ya video kandi kuri buti tukura ukore subscribe maze wiyongere mu muryango mugari uho badahwema kubana natwe mu ruhererekane rw'amakuru ndetse n'ibindi biganiro bitandukanye tugenza tubagezaho nkuko twatangiye tubibabwira no kuva ku cyumweru ku itariki ya 15 Mutarama 2023 nibwo abarwanyi benshi umutwe w'umufentura batangiye kugenda bava mu bice bitandukanye bari barigaruriye muri teritwari ya Rucuru aho bahereye ahitwa Kiwanja akaba rero ari igikorwa abaturage bagaragaza ko ari igikorwa cy'ingenzi uwitwa Kasereka Jean Bosco akaba yagize ati nibyo koko iyi ni intambwe ikomeye ku ruhande rwa umufentura kuba baremye kuva mu bice bitandukanye bigize teritwari ya Rucuru nge nsanga leta ya Kongo yakaboneyeho maze igahita ikurikiza inzira y'ibiganiro kugira ngo kongere dutekane ndetse tumara igihe kinini tubayeho neza mu mahoro ndetse nituze kuko kugeza ubu ngo biragaragara ko twari tumaze igihe kinini tubayeho mu buryo budasobanutse ndetse butugora cyane ibi rero ni ibintu bidushimishije cyane kuba mu Ventura yemeye kuvaho yigaruriye ni mu gundi muturage witwa Katotola Jean Aimable yagize ati nibyo koko kugeza ubu ngo buru rugendo mu Ventura yatangiye n'urugendo twe abanyekongo twishimiye cyane kuko kuva imirwano yaba ndetse kuva mu Ventura yagenda ifata ibice bitandukanye bizajye bitugeraho ingaruka zikomeye kuri ubu ngubu tushimishijwe bikomeye no kubona ko abitwa abarwanyi baba bari kugenda bava mu bice natwe turasaba leta ya Kongo ko yakora ibishoboka byose ibi ntibizongere kubaho habeho ubwumvikane ibibazo birangire mu mahoro kuko intambara yatugizeho ingaruka zikomeye cyane ni mu gundi muturage ukorera ubucuruzi mu mujyi wa Goma witwa Aishake Jean Bosco uyu akaba afite ubucuruzi akora bw'ibikomoka ku matungo yagize ati nibyo koko kuba mu Ventura yari yaragize bimwe mu bice ifata muri teritwari ya Rucuru nge byangizeho ingaruka zikomeye ku bijyanye n'ubucuruzi bwanjye bw'amatungo kuko nabona nagiye mbura isoko mu bice bitandukanye ndetse rimwe na rimwe nagendaga nkenera kuba najya kurangura ngakora urugendo nkanyura kure kuko hari umuhanda wari warafunzwe kuri ubu ngubu ndizera ko nawe uzafungurwa mu gihe ibintu byazagenda neza akaba rero ari ibikomeje kugenda bitangazwa reka turebe n'ibyagiye byandikwa ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye nyuma y'uko umuventura bitangajwe ko yamaze kutangira kuva muri ibi bice duhere ku witwa Kabalaka Aimable yagize ati nibyo koko iyi ni intambwe nziza ni intambwe yo gushimwa umuventura kuba yatangiye kubahiriza ibi byemezo bigaragaza ko ibibazo byazakemuka mu burasirazuba bwa Kongo ese ku kindi mitwe yitwaje intwari itarebera ku byo umuventura ikora maze nayo ibikore maze Repubulika Iharanira Demokarasi yacu itekane kuki batareba iyi ntambwe yatewe nabo bayikurikize ni mu gihe undi yagize ati yitwa Joseph Kabala Kapalata yagize ati nibyo koko uru ni urugendo rudasanzwe rwatangiwe rw'amahoro gusa hasabwa kuba kwitonda gukomeye kuko ndumva ko hari ibice bimwe na bimwe abarwanya mu Ventura bakigaragaramo nahangaha muzarebe neza tuzasanga hari kuba kujijisha ku ruhande rwa mu Ventura bafite icyo bashaka cyangwa bashaka kugaragaza imbere y'amahanga ko bagiye ariko bakazakora utundi dutendo ibi bikurikiranwe nibasanga kuko ari byo
M23 yavuye mu bice yigaruriye leta ya Kongo nayo ikoresha ubunyangamugayo ishyire mu bikorwa amasezerano ibibazo birangire kuko ibiyo biri kuba nitwa abaturage bigira ingaruka mu gihe abayobozi bakuru babanze kubishyira mu bikorwa baba biryamiye mu murwa mukuru mu mujyi Kinshasa nta kibazo na gito bafite baturwaneho bikemuke kandi birangire mu mahoro ibiro ni byatangajwe mu gihe umugaba mukuru w'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Lieutenant General Christian Chiwewe akaba yihanangirije abasirikare bakoresha imbuga nkoranyambaga bari ku rugamba ni mu gihe yasozaga uruzinduko rwo kugenzura ibikorwa bya FARDC byo kurwanya imitwe yitwaje intwari ikorera mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru by'umwihariko M23 nibyo atangaje ku itariki ya 12 Mutarama 2023 aho Lieutenant General Chiwewe yabwiye abasirikare ko yabonye kenshi bamwe muri bo bakoresha telefoni bari ku rugamba bagafata amafoto n'amashusho bakayashyira ku mbuga nkoranyambaga ati tubona inshuro nyinshi bamwe mu basirikare bari ku rugamba bafite telefoni bafata amashusho n'amafoto bakayashyira kuri WhatsApp na Facebook ibi ntabwo bitwiye ibi ntabwo tubyemera yategetse aba basirikare kutongera gukoresha telefoni mu gihe bari mu bikorwa bya gisirikare ati nta musirikare wemerewe gukoresha telefoni mu gihe cyaza operation ibi rero akaba ari ibyo yatangaje ndetse akaba ari n'impanuro ikomeye yahaye aba basirikare be kuko ahanini bagiye bashinjwa kugira intege nke ndetse n'imyitwarire itari myiza none wakiyongeraho kuba benshi muri baragendaga bafata amafoto ndetse n'amashusho bakayashyira ku rubuga rwa Twitter ndetse n'andi hatandukanye mu rwego rwo kugaragaza ibiri kuba aho uyu mugaba mukuru w'ingabo asanga ari umuco ugomba gucika ndetse ukaba ari n'umuco ugayitse ni mu gihe kandi benshi mu baturage ba Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bamaze igihe kinini bavuga ko kuba FARDC yarananiwe kwirukana imitwe yitwaje intwaro iyo gucu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo hanini byaratewe nuko benshi mu bagize iki gisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nta rukundo na rukeya bafite igisirikare ndetse bamwe muri bo bakaba barangwa no gukoresha ibiyobyabwenge mu gihe abandi bo bagiye barangwa no kuba baragiye bishakira imitungo bagasahura abaturage aho kwita mu kurengera inyungu z'igihugu bamwe mu banyekongo rero bakaba baragiye bavuga ko mu gihe FARDC yasananirwa kuba yakirukana M23 nabo bazajya mu mihanda bizaba ngombwa nabo bakajya ku rugamba bagahangana n'umutwe wa M23 gusa amakuru tugera kuri ubu ngubu bakavuga ko nyuma y'uruzinduko rwa Lieutenant General Chiwewe mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru kuri ubu ngubu imyiteguro igeze kure ku ruhande rwa FARDC aho bagiye kugaba ibitero kubirindiro bya M23 bakayirukana mu bice byose yigaruriye nubwo bamwe mu bakurikiranira hafi bibera mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bagiye bagaragaza ko ibi FARDC itazigera ibigeraho ndetse ari urugendo rufunanye ndetse runagoye mu buryo bukomeye cyane nkuko bikomeje kugenda bigaragara kuri page z'ibinyamakuru bikomeye ku isi aho bakomeje kwandika ku bikomeje kubera muri iki gihugu biteye inkeke ndetse biteye n'akaga gakomeye muri iki gihugu